Igitabo cya kabiri cya Samweli, igice cya mbere. Dawidi amenyeshwa urupfu rwa Sawuli na Yonatani. Sawuli amaze gupfa, Dawidi asubira i Sikulagi amaze gutsinda Abameleki. Ahamara iminsi 2. Ku munsi wa gatatu haza umuntu uvuye mu birindiro by'ingabo za Sawuli. Yari yashishimuye imyambaro ye, yiyoreye umukungugu mu mutwe nk'uwapfushije. Ageze imbere ya Dawidi yikubita hasi yubamye. Dawidi aramubaza ati, uturutse he? Aramusubiza ati, nacitse mu birindiro by'ingabo z'Abisiraheli. Dawidi aramubwira ati, ntekerereza uko byagenze. Uwo muntu ati, Abisiraheli barahunze kandi benshi muri bo baguye ku rugamba, ndetse Sawuli n'umuhungu we Yonatani nabo bapfuye. Dawidi abaza uwo musore ati, wamenye ute ko Sawuli n'umuhungu we Yonatani bapfuye? Uwo musore ati, nari ku musozi wa Gilibowa mbona Sawuli yishingikirije icumu. Yari asatiriwe cyane n'Abafilisiti bari mu magare y'intambara n'abarwanira ku mafarashi. Akebutse arambona, arampamagara, nditaba nti karame. Ambaza uwo ndi we, mubwira ko ndi Umwameleki. Niko kumbwira ati, igira hino unsonge kuko mbabara cyane nubwo ngihumeka. Nuko ndamwegera ndamusonga ko nabonaga ko n'ubundi ari bupfe. Hanyuma mfata ikamba rye n'umuringa yari yambaye ku kuboko ndabikuzanira nyakubahwa. Dawidi ashishimura imyambaro ye, n'abari kumwe nawe bose babigenza batyo. Bararira, baraboroga, biyiriza ubusa kubera Sawuli n'umuhungu we Yonatani, no kubera ingabo z'Uhoraho n'abandi Bisirayeli bose bari baguye ku rugamba. Dawidi abaza uwo musore ati, uruwa he? Aramusubiza ati, data ni Umwameleki w'umwimukira mu gihugu cyanyu. Dawidi aramubwira ati, koko watinyutse kwica umwami Uhoraho yimikishije amavuta? Dawidi niko guhamagara umwe mu ngabo ze, aramubwira ati, genda umwice. Nuko aramwica. Dawidi yari yabwiye uwo Mwameleki ati, amaraso yawe aguhame kuko wizize ubwo wihamyaga uko wishe umwami Uhoraho yimikishije amavuta. Dawidi arira Sawuli na Yonatani. Nuko Dawidi ahimba indirimbo yo kurira Sawuli n'umuhungu we Yonatani, ategeka ko izigishwa Abayuda bose. Ni indirimbo yitwa iy'umuheto, yanditswe mu gitabo cya Yashari. Isiraheli we, icyubahiro cyawe kiburiye mu mpinga z'imisozi. Mbega ukuntu intwari zawe zahaguye! Ntimubihingukirize ab'i Gati, ntibizamamazwe mu mayira ya Ashikeloni. Naho ubundi Abafilisitikazi bazishima. Abo bakobwa b'abatemera Imana bazasabwa n'ibyishimo. Misozi y'Igilibowa, ikime n'imvura ntibikabatose ukundi. Imirima yanyu ntizongere kurumbuka. Ingabo zakingiraga intwari zanduriye muri mwe. Ingabo ya Sawuli nayo ntigisigwa amavuta. Umuheto wa Yonatani ntiwahushaga umwanzi. Inkota ya Sawuli nayo ntiyatahaga ubusa. Byombi byicaga b'intwari mu banzi. Sawuli na Yonatani bari bafite igikundiro mu mibereho yabo, no mu rupfu rwabo ntibasiganye. Banyarukaga kurusha agaca, bagiraga imbaraga kurusha intare. Bisirahelikazi nimuririre Sawuli, yabambikaga imyenda y'igiciro. Imyambaro yanyu yayitakishaga zahabu. Mbega ukuntu intwari zaguye ku rugamba! Yonatani yaguye mu mpinga z'imisozi. Igendere muvandimwe Yonatani, musigiye agahinda. Wari inshuti yanjye y'amagara, wankunze ku buryo utangaje. Urukundo rwawe rwandutiraga urw'abagore. Mbega ukuntu intwari zahaguye! Intwaro z'intambara zararimbuwe.